What did you say is nobody can say no. What did you say is nobody can say no. What did you say is nobody can say no. What did you say is nobody can say no. Bishat kufuga. Jambe si afusa na afugango. Oya. Chongyes chongyes chana na chibajiwe imyaka amaza shize tutari kwiga. Muya na corona. Nai kubite sha sanitize. Sanitize si aitkwari. Yaich. Reka nangire ngo suhuza aho herereye hose nkubwira ngo ibihe byiza gukomezanya natwe uru rugendo. Je nitwa Samugakire, uyu munsi urugendo rwacu rwatwerekeje Burengerazuba ni mu karere ka Nyamasheke. Ariko buri munsi ndakubwira ngo kugira ngo urugendo rujye rugenda neza, kugira ngo tujye dukomezanya twese dufite ubuzima bwiza. Nimba ufite ikibazo ushobora kugana ivuriro Eva Life bakagufasha mu ndwara zose ufite, ariko cyane cyane muri no minsi hari abantu bafite ibibazo byo gutera akabariro, abantu bafite ibibazo nyine byo mu rugo, mushobora kugana iryo vurira. Abantu babikora ntibigende neza, mwese murahamagara muganga Shyaka kuri nimero 078 0782 730. Shyaka aragufasha cyane kugira ngo ibintu bigende neza uyu munsi. Nanjye niyo mpamvu mba nakoze urugendo nyine mfite ubuzima bwiza, nkagira Nyamasheke kwa Fabrice. Bimeze bite Fabri? Maze neza. Ariko twinjire nk'abasani. Giye umeze ute musaza? Maze neza. Urabibona ute muri iyi minsi yaguma mu rugo? Ndabibona neza. Kwagiye nyine muri hip hop, nturi umuraperi se? Kuri kunsubiza nk'umuntu utari umuraperi. Bimeze bite Fabrice? Maze neza, niga muri uyu munsi, muri uyu munsi no muri uyu mwaka muri ibi bihe bya COVID. Kubona sura yibona bite musaza? Ndayibona neza bya. Guma mu rugo warayishoboye? Yego. Kumbona nta gapfukamunwa? Ubu ngubu nuko ndi mu mago. Uri mu rugo. Gusubika amashuri si ubibona ute? Bibona nabi kubera ko iki cyorezo gifite fuwete. Fuwete ni iki musaza? Fuwete nyine ni ibintu biba byaje bibangama isi yose. Ese ubundi ari ugutora korona no gutora kovide watora ikiniga? Byose ni kimwe musaza. None se ari ugutora kiriya cyorezo kizeze muri 2051 umuzimukazi ko kwinjiramo ukijya kuyahura no gutora korona watora iki? Icyo cyorezo ninde wakikubwiye musa? Bagitambukishije kuri televiziyo, noneho batambutsa bagikorera na filimu ko kizaba kimeze. Uhita ugira ubwoba? Yes. Nanjye mbese ngira ubwoba. Yego nigo. Tugiye gukurikira rero kugira ngo tukomeze kwirinda tunarinda Abanyarwanda. Agapfukamunwa, kwambara agapfukamunwa. Guma mu rugo, ingendo zitari ngombwa ubu ngubu zaraciwe, zaraciwe. Gukunda byo guteta mani gakera tukiri bato twari dufite imiti tudasengura, none ngubu nabyo guteta. Uteta niga. Niga. Ko nagusuye ntumpa amazi musaza, ibintu bimeze bite ngo nkarabe? Nakekaga ko waba wagendanye sanitizer. Nayo nagendanye, kuki wanyizeye bigezaho? Nagitse ko waba ufite sanitizer. Turabasuhuje rero, iyo yari bato nari ninjiriyemo na Fabrice, mwana we Nyamasheke. Nyamasheke imeze ite? Nyamasheke imeze neza. Ariko ibyo bintu ntabwo byoroshye na. Wapi? Nyamasheke ngo hari korona? Korona se gusa na COVID? Byombi. Ubwo ibyo bintu wowe bibyara iki? Bibyara iki fuwite? Fuwite iki? Fuwite nyine. COVID na korona bihuye. Bibaze nk'ibyo bintu bihuriye mu muntu. Nasi kumva yana yahita agira ngo no guhumeka rimwe gusa. Ese ubundi korona ni iki? Uyumva ute? Uyibona ute? Si amashinwa se bayizanye? Yabaga barayizanye bafite n'urukingo rwayo. Ese ubu bayikoze nta rukingo cyangwa bararufite? Bararufite. Wasanga barufite. Urwo umuhungu muri Kongo yazanye bararwanze. No mu mahanga bararwanze, ariko bamaze kurupimisha abantu 500. Ndi muri Kongo waruzanye? Hari umusore nyine muri Kongo wari waruzanye urukingo bararwanga. Bije Fabri? Babicishije kuri Facebook. Ugira Facebook account? Njyewe se?
Nangira ariko ndayireba. Urebe ukoresheje iki? Njose telefone. Ese ubundi ujya kuri YouTube? Ndi ujye kuri YouTube se ubugiye kureba hiki? Tu video twanye ndama views ari. Kodiyo japara tazandira mu mebare. Niye watwitse, niye hantu watwitse ubona ufite views nyinshi. Genya kwa Kagame. Ufite kiyi? Yibyageze mu make kandi haba harimo amafaranga. Ninkane abazaza bose bazazana kucya. Gurutse. Uracyabyibuka? Eh. Abazaza bose bazazana kucya. Cyere kumereje. Ezindi by'amadorari urabizi? Ya habakunze mudukurikiye tubabwira ati urugendo TV uyu turi kumwe nawe mwamvushe nange banyita kivugo cyanjye nkuma mbabwira ko banyita Jimmy gatete gatari kumaze siga cyumwe mwero izina ryibanza akabanyita Faboji nange banyita Sam Gakire ubu ndi Nyamasheke ndi kumwe na Fabrice icyamamare wabwira icy'abantu mbabwira ati nubwo nari nubwo mwari mwarambuze ariko nagarutse nubwo ikingiki batazagishyiraho muri iyi minsi ariko muzabona ko nwe kanga gategura narangiza nkimanukira uratwika ugategura ubundi ukimanukira mwana w'Inyamasheke ya nkuko mu bireba rero hano hari umuhungu nyine twafata nka boss dukinana muri comedy tukatwaje kwamamaza comedy zacu akanatuganiriza Fabri ukina ngo komedi yego abantu bagaseka se setsa twakinye komedi y'ubutekamutwe nyine nk'abatekamutwe bari guteka imitwe noneho tukaza twirukanga dufite ibibando tukabishyira ku ijosi amafaranga yose bafite nyine twebwe ngo twarinoza nyine nk'abantu nyine bamaganya ubutekamutwe mu gihugu Abuteka mutwe se babaho hano Nyamasheke? Babaho beshe. Yehese, hano turi. Nuno mbikutuma twanje. Aya nagore hano muri urugo. Nyine muri aka gacu. Ngira nk'umuteka mutwe wabonye ari yatese umutwe w'iki. Nibashe da nangu namenye. Ya nkuko mubizi. Abuteka mutwe naho bataba. Sios, abuteka mutwe babare. Ese Fabrice hano mwegeranye ni Rusizi. Rusizi hari corona nyinshi. Yibonye nk'umuntu uvuye Rusizi ubigenza ute? Njewe se? Ye corona na hano ubwo abanyifiti. Njewe corona na ubwo. Nayo. Bagire ubwo banawe ntabwo bakukize. Mfite. Mpamvu ntabwo mfite. Haje bora. Ituruka ku dukoko. Nasaro dukoko na ebora. Nako na corona. Nicye gikaza udukoko ko ugera ndusanga mu nzira ugeze ariko corona kugira ngo uzayandure imyaka n'imyaniko ikintu gituma amashuri ahagarara kiri gituma bafunga amasoko n'insengero insengero bazifunga amasoko ari gukora niki amashuri yo aya dusigaje ararangiye aya mashuri twarayarangije ubu dusigaye gutsindira urungano Ubwo ngo nani mashuri muzika? Haracyahari. Ndi mwaka kane. Mfite 11. Mwa gatanu tumwami. Uzarangiza ufite 22. Yego. Kubera iki rwose ibi? Nagiye se mafyuje kwa kora cyo nyaza gusa mutatse ibi. Cyangwa mu bindi cyangwa byose ni ingaruka zo kwiga imakoko. Ahabeda. Kirakigo ariko karagisuye tubona ari sawa. Nayo bakingira neza none twavuyeyo. Nta n'umuntu ike nawe. Jambwe. Cyatego menya batigisha. Baragerageza. Ako akigiki akabanga. Cyane rwose. Banze ko. Yaba kuzi mudukurikire cyatuzanye muraje mukibone kandi bitarenze iminota mike cyane bantu mudukurikire rero ninjye n'uyu nguyu rero njye nakubwiye ko nitwa Gakire ntabwo nitwa uyu nguyu Gakire tumubwira ati wakoze kuza kudusura iwacu Nyamasheke akaba yambwiye ati niba ngombwa tuzamukana Kigali
kandi nawe nanamushimira nibi naba kandi mbabwira ati uyu musore twaje kumusura adufite byinshi kandi bishimishije. Reka nguhe umwanya w'iminota nk'ingahe, bwira abanyarwanda kuri comedy mukina kuri filime yanyu abantu bayibona he, ibimeze ute kugira abantu bajye kugirira yikorere publicity. Filime yacu rero ni comedy ubundi, ahantu wayibona comedy zacu kuri YouTube ukagenda comedy zacu bazita Kalinda Comedy. Niko comedy zacu bazita, wajya kuri YouTube ugakanda subscribe. Subscribe undo kandikamo gase ro kandikamo Kalinda Comedy subscribe subiramo subscribe no vuga subscribe subscribe mwakanga mwakanga cyongereza turakiga yani niyo ngufa bisi baguma mbabwira ati uyu ni gakire turi kumwe kandi ngumye mushima kuko yaje akongera akanya mamaze naye maze nk'imyaka n'imyaniko nzimye narabaye fuite ageze i Kigali cyagiye uri kumwe na Gasogi. Gasogi wamubonye ute? Gasogi namubonye bye iraniga urange na nayemera iyo tutari kubibana mva mbabaye ko nanamereze ngiye za manaje wazamuguha manaje urazigira mumwe tuvuga ndamuguha. None se Fabri kubera iki uri kuvugana na Gasogi? Waravugaga ngo buri kwezi bashyiraho miliyoni bekwe naze habe na rumwe urabeshye yego amafaranga wavugaga bashyiragaho ubu numvaga arabaye miliyoneri nayo miliyoneri nayo na miliyoni nimwe ufite kuri konti nayo ngagiye ho uvugaga ngo bashyiragaho habe ni cyatanu cyatanu cyari ko kiri ngumye nshimira abantu bankunda abanyanga abo mbabwira ati ugira neza ukabisanga imbere wakora nabi ukabisanga inyuma kwanga uvuga make ntabyo mvuze ukora iki koko ntabyo mvuze biyore Fabrice gutya akakubona akavuga ngo ndakwanga si umwe si abiri si batatu si bane biyore ukora iki koko ana kugira ngo ibahindure umutima ngaho basabye mana yacu mana yacu tabushima tuguhimbaza abanyanga bose bakura mu mwuka wawe ariko basubizemo kubera ubuhire kandi kubera ubugingo kubera n'iminsi yose n'uyu gakire nguma aje mu karere kacu akadushimisha akatugereza byinshi kuma subscribe yani yose atandukanye turamushimiye amen. Akajimbo waririmbye What did you say is nobody can say no. What did you say is nobody can say no. What did you say is nobody can say no. What did you say is nobody can say no. Bishatse kuvuga ijambo yose yavuze nawe avuga ngo oya yese ko koko yese avuze ibintu byose bari yese nawe nawe iyo ndirimbo niro wayikwigishije nawe na nyirayo ntago muzi ngambira indirimbo noneho igezweho kuri Fabrice ni ya corona naye baririmbiye hano buje iki kiganiro kirukwacyo corona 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 ashubu corona wakuzanye kuri yisi corona wabuzira ngero yisi yose harabo babonye urukingo banga kurwemera ngo nagwa rirwa ariko bamaze pimisha abantu 500 icyo kizanye n'imiryango cyuti nasuhuza akimanara hari nawe ndamusuhuza aho ariho hose niyo gushima polisi nawe ndamusuhuza ngejejeho byinshi kera sipo nawe ndamusuhuza hepi ndamusuhuza shema ndamusuhuza nyaminga ndamusuhuza mugisha nawe ndamusuhuza nabo mbasuhuza si yose
hari abandi kuvuga bari hirya yanjye no hino ariko hari nabandi zindimo ndavuga ndavuga akimana ubu ngubu turi kumwe hano ubuna nambwe natera nkomora kumugera ugera kosangiye byishimi handa twarayirukanka nyenyira nkuno twarazokeje hashi twarazokeje bakatwirukanka mu mirima none ubu ngubu byarabuze byarabuze akimana ndamushimira yengejeje byishimi karasipo nabayobozi nabo ndabashimira akimana uvuga ninde akimana derengure mwokezanyije runonko bakubite imijugujugu none imana yacinzira yego akimana muhamagara rikaze nguriya mubwira ze tumushyire kuri televiziyo nguriya arirutse atinye kujya kuri televiziyo ariko urubu wabaye icyamamare abantu bose barakuze nongere mbashimire nubwo arikura gatamu turangije ikiganiro mbashimira mbabwira ati abadukurikiye ni niyo ngufu abisi heshi neshi badukurikiye akimana no gushima mugisha nyaminga karasipo hepi shema n'abandi bashimye ko tuzanye twiruga dukina abantu bareba ibiganiro byawe urababwira iki ndabashimira mbere yuko dusoza nubwo tujya gusoza mbashimira na gakira namushimira cyane n'abandi bakurikira ibiganiro mbasabira n'imana imigisha muzakomye mudukurikiza tubone amaviews ko korona yanakaje murakoze views se zimaze iki udafite views wabona kucya barabikubwiye neza ko views zitanga akantu nawe uri umukire utangiye gukina komedi se agafaranga ntabwo karaza yego iyo si korona sigamo metero Fabri nyamasheke rero wari umaze ndagira ngo wenda mbere yuko dusoza iki kiganiro tubwire ingamba basizeho zo kurwanya korona abayobozi basize ingamba zimeze zite kuguma mu rugo kwambara agapfukamunwa kudakora ingendo zitari ngombwa kudasuhuzanya kutegerana ugeze ko ngaha atari nyamasheke ntibyoroshye kubera iki bitoroshye korona icoka korona ahantu hose no mu cyaro se irahagera mu cyaro se hose si mu dore aho ko niho ziri gufatwa baragifunze ntabwo muri kwirira udusambaza visi meya uri umukire kwa visi meya nawe ndabashimira ubu ngubu ndi kuhaba impamvu ndi kuhaba ni ukugira ngo nige kandi ndi kwigira kuri televiziyo ku rugo kubera ko mu rugo nayihaba nyine hari n'ibibazo nawe ndi gukosora nabo ndabashimira pe mu bintu byose muri yiguma mu rugo umaze kwiga iki ni utu tuntu umaze kunguka icyo tumaze kunguka n'umucyongereza cyane icyongereza cyo narakibagiwe imyaka amezi ashize tutari kwiga korona we korona tujye yibagirwa icyongereza muhuye na korona nayikubitisha sanitayiza sanitayiza se yayitwara iki yayica Fabrice narindi kubona nyamasheke ngo hari ahantu bafunze kubera hari korona nyinshi yego ngo uyifite taraguheruka kujya gusura mama se ameze neza Fabrice wenda reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu usiga ukina filime ati views mu minsi ishize ati hari amafaranga abantu bari bashyiraga kuri konti none urambwiye ngo ntayo ngiye ibintu byawe biba byananshanze ngiye ko narakize miliyoni none ati njyewe babwiye ati habe na gato aho ko ushaka kumfasha yamfasha urishyuza se basi yahamagara kuri za nimero 078 79 02 ubwo ni 0
Wapi? Nanga daraji asti. Zari zandi zo. Zari za mama. Ni zero karangu munana. Karangu chenda. Kabir. Zero. Kabir. Gatatu chenda. Ubwo niyo? Nirebe neza kariyo. Ngasubira mutwumve. Zero karangu munana. Chenda gacyariko. Zero karangu munana. Karangu chenda. Kabir, zero, kabir, gatatu, icyenda. Jesus, Jesus. Nimero y'umubyeyi niyo nimero zo mu mutwe gusa. Ubu se muri no corona uburi kumwe nabandi n'abana bo kwa visi meye. Yego. N'abana babakire shaho mu fata za watermelon. Cyane rwose. Aba bana mwotsanyaga za runonko bibereye hari. Ya mbasezeraho murakoze abari badukurikiye ni reka tubakubitira kana ariko tubasezereho yiye Fabrice undagiye nsubiye Kigali urantuma iki ikintu ngutuma Kigali zansuhureze Jean-Paul uzamubwira ko yandiriye mu mibare mibare yiye Jean-Paul Nduwimana yego yakuriye gute musaza yize zarabonetse ariko yanga kuma kuri cash Ya mbasezeraho abari badukurikiye ariko nitwa twarangiza hari undi muhungu kwaje gusura kwakenera ngo gakomedi bamwita Mugisha nawe mukanya kandi araza abibwira murakoze okay gabutera abana kandi rero ka pisi twigiye twika tugahita ndatwika gategura nangiza ngo kimanukire ukamanukujya he mukagaju nubagagaju oya akamuruka njya kamira ndovu abigize kujya makoko oh no Ce turi kumwe keji so dear followers of Urugando TV my name is Nyangu Fabis and this time I'm here on the comedy when you are going to YouTube you can write a subscriber to put cut in the comedy and you see the comedy of Mugisha Fabis Kitom, Krasipo, Happy, Andy, Shema. And the innocent and the Tawaji, when is Tawaji? When the number is when you want to turn the on the telephone, the Mugisha is going to give you the number of the calendar comedy. Yes, it's okay. They are give you another one and see.